Mwana, shakubaza ibintu nabonye muri iriya ntuza, nawe wabibonye kuri iriya saha mu biryo bampaye, nari ndi kubonamo igihanga cy'umuntu. Ni ukuri kw'Imana da. Nanjye nari nzi ibyo bintu, nari nzi ko nta wundi muntu byabayeho. Uzi ko wumva Ngiye sinzi kubona ko mbonamo urutoki rw'umuntu. Reka se, urutoki? Mbonyemo urutoki, nkajya ngira ngo sinzi ibyo ari byo. Ahubwo Mwana, bashobora ko ubwo se abandi ntibabagaburiye amatako y'abantu mwa? Oya da, nari navuze ati ndaza kubikubazaho numve, none ndumva nawe ari uwo. Umva ngewe wowe. Iyi pati sinzi uko yari imeze. Uzi ko narangije kurya mpita nshaka kurya mu musarani, mwana, numvise nk'ubiwe. Abantu Byadanje. bose nageze kuri toilette nsanga abantu bose birunze bari ku murongo, ati jya inyuma, jya inyuma. Reka nkubwire, mwana. Sinzi uko bigenze. Iriya party twari twagiyemo, bazi de hajya cya kijyama nacyo Birthday. tutazasubiramo niyo ha. Uriya mujama ariko papa we ngo nkabagabana haje Mwana, ni amakuru iseze we. y'iwe njya numva. Ubuse uzongera kurya inyama? Rero hari abatipe noneho bari nka batandatu barifatanyije barya ukuguru k'umuntu. Ariko sha. Bino bintu sinzi. Kuguru k'umuntu. Ahubwo bashobora gufunga umwe. Oya da, ibyo ubundi iyo bigize ukuri sérieux, ahubwo si wa batipe ndababona narapanze ko weekend tuzasohoka tukajya mu Kagera, ariko sha bambwiye inkuru zibabaje, man. Hari ibintu by'amavampire byakatse nyine abantu, ngo sinzi ukuntu biraza kugenda. Sha sinzi, muri iyi minsi wagira ngo sinzi ikibazo kiri kuvuka mu bantu. Ahubwo se buriya wiki ntabwo ibyo bintu bishoboka ngo baraye bamubuze. Okay, ubwo ntacyo, noneho kanze mbikurikirane ndebe ukuntu. Sha kanze ndebe ikintu nabikoraho, mpamagare wa mutipe, man. Wumvishe ibyabaye, man. Ese man, ubwo biba byatewe n'iki? Ubu noneho ahantu tugiye gutemberera, man, mafite umutekano. Uzasubira muri birthday? Oya. Ntabwo ibyo bintu biba bishoboka, sinzi ukuntu bimeze. Umuntu wese uzongera kuntumira muri birthday. Abambwiye ko bariye akaguru nibo bantanze. Ahubwo se umutwe nabonye mu mana we, ndumva. Mwumve abasore, mwumve babaze, mwumve babaze, mwumve babaze. Bimeze bite? Ingofero se zimeze nk'izabazirunge gushaka iki? Umuntu bamuriye akaguru. Ndetse kandi n'ibindi bikubwira. Murabena aha. Hari aho byumvise. Nta muntu muvuze bari. Nawe ushaka kumurya? Ntabwo ari mwebwe nkoze numva. Bagurya abantu. Ngo urye abantu? Umva man, mwumve mbabaze ikibazo. Ubundi bino bigofero aba bantu Nyine mwumve sijya mbabaze. bizera. Mwumve Oya da. mbabaze, wowe nze nkubaze, sibyo? Dutuze twumvikane, sibyo? Njyewe nyine ndi umukerarugendo. Ndi kubibona. Ndi guturuka mu gihugu cya Amerika, uri kumva? Shabwo uri mukerarugendo wuzuye mu mateka. Nubwo nari umuzungu, American nubwo nari freedom, umuzungu, ariko nyine ndi umukerarugendo, uri kumva? Aha. Nturutse mu gihugu cya Amerika. Ndi kubibona. Naje gusura muri iki gihugu cy'u Rwanda, ariko numvishemo ikibazo cy'amavampire ari kurya abantu. Muri zino N'ikinyarwanda minsi cyiza. rero. Wagira ngo wavukiye i Kigali. Muri zino minsi ibintu biri kugira Noneho baretse Biri nkwereke. kugira. Baretse nkwereke, numvise uri Vampire. kuvuga ku kintu cyo kurya abantu, uri kumva? Noneho hagenewe wari ukuvuga ukuri. Ni njyewe. Ngo umuntu bamuri kugura. Bamuri ukuguru. Ese bishoboka ko bamuri kugura? Ahaha, ndakubwira, ubuse ni ngombwa ko mbikubwira? Ubundi kubera icyo uri kutubaza? Ndagira ngo umva se, njyewe nyine ndi kugira ngo menye amakuru neza y'igihugu cyanjye. Reka nkubwire, reka nkubwire. Mbanze nkubwire. Reka nkubwire, ahantu ugiye gutambuka witonde. Tuvuye muri birthday y'umujyamo wacu, ariko Muri Wagira ngo ni birthday. Birthday ye, ariko wumva uzi ko mu isani bamaye Ngaba witonze. Mbonyemo inuza. Rindira gato, rindira gato. Urabuninza, urabuninza. Wewe ya da. Halo. Aragira. Mba mbabwire se, mpuye n'abatipe bari kwivugisha ibintu byo kurya umuntu. Ese ni umupolisi? Nta n'umwe uri buze kuncika nyine tu. Ntabwo ari twe. Nta n'umwe urancika. Ntabwo ari Nyine twebwe. mugire vuba vuba muzane iyo panda kandi dutwara abantu. Oh, ntabwo ari twebwe. Kumwe nabo bari kuvuga ku Iyi, kintu cyo kuvuga gerageza. ngo bavuze ngo bariyemo umuntu. Oya. Mubanguke vuba vuba. Arabeshya. Ibintu nababwiraga, man, ni Aya kuduhuza ntabwo byari sawa. Ugiye kwaja. Ibintu ndi. Kubabwira nibyo man. Ubundi iki None se ngiki cyaba man, cyambaye rero- nk'icyo kikaba Oya, gifite reka ubwenge. twumvikane, Ukumva man. ibintu man, None se ko ibintu by'akaguru man ku isahani. Ureke Nitwe gutongana. twagatetse, nitwe twakabaze. Urutoki nariye ni wowe warungaburiye. Ikintu ugenda kubabwira nicyo. Wishyururiza man. Ntabwo wagakoze biriya bintu wowe, sinzi n'inturuka wowe muri None se man, cyane. ikintu Urutoki kubabwira. nariye ni wowe warungaburiye. Oya. Umva ahantu bari gupfira man. Umva. Wa man, ibintu ntabwo Ariko se abantu mwana. kuduhururiza koko. Oya. Ni ibintu uri kubabwira byumvikana. Uzi ikigiye kuhasha. Nanatekereza ukambwira ngo umuntu ngo bafashe akaguru ke ngo bakagashyira ku isahani, ukumva ngo nta kibazo. None se bari bashyizemo akabe? Aba ngaba nibo baca amaguru twariye. Intoki nariye rwose nibo baziciye. Umva mwana, singiye kugumana nanjye batantwarira akanjye. Rwose man, rwose.